umuntu ushaka kugabanya umubyibuho yirinda kunywa ryo. Icyo ni kimwe. Ntashozaho, ntanywa ariko rya ntabanza. Amazi ayanywa mu gitondo abyutse, akongera kuyanywa nimugoroba, ariko ku biryo yagera ku isahani akarya ibiryo gusa bitagira ikinyobwa. Icyo ni kimwe. Kabiri, afata igihe cyagenewe guhagarika ikigaburo. Ibyo bita jeune hebdomadaire. Akagira igihe cyagenewe kureka kurya rimwe mu cyumweru. Kugira ngo igifu cye kidahanuremo indurwe. Yarangiza maze uwo munsi iyo waretse kurya, umubiri ushaka kwirya. Iyo ushatse kwirya ukamura indurwe, ugakamura amavuta, noneho uwo munsi ariko ukanywa ugakora bya bintu ngo ni jeune sec. Ntabwo yemewe. Umuntu asabwa icyo abuzwa ni ukurya ariko ntabuze ko kunywa amazi. Noneho kubwibyo aya mazi yanyoye akokora urugimbu rwose n'indurwe ukabyihagarika, yarangiza uwo munsi urugimbu rwa ruhishwe mu bikano, mu bizigira, mu nda, mu mukondo, byose bigasohoka kuko umubiri w'umuntu ufite aho ubika urugimbu. Icyo ni icya kabiri. Ku ngingo ya gatatu, umuntu aba agomba kuricyo bita repas frigare. Ni igihe cyagenewe kurya ibyo kurya bitaryoshye, ariko Daniel yavuze ngo nta byo kurya biryoshye nigeze nasamira. Iminsi 21 ntabwo yigeze abaho atarya, ahubwo yari ibyo kurya ariko bidatwaye. Ubwo bigenze bite? Fata umunsi umwe mu gitondo gusa, fata watermelon, ngaho fata pome, ngaho fata inanasi, ni ibyo kurya anti-grace cyangwa se bikingira urugimbu ntirujye mu muntu. Byiririrwe. Nugera nimugoroba, nibazane karoti, bazane tungurusumu cyangwa se bazane onyo, yarangiza bazane n'amashu, iyo salade uyirarire. Maze urebe ubikore kabiri mu cyumweru gusa, ibyo bise ngo ni jeune depuratif niko bayita. Bavuga ngo ni ukwiriza ubusa kubereho koza umubiri. Yarangiza ibyo uzabikora ukwezi, uzajya kubona ubona ibiro byawe bigenda buhoro buhoro bimanuka bimanuka bimanuka. Naho ibi byo kukubeshya ngo ugiye kuri siporo, ngo ugiye gutangira ubunini, ujya kuvayo apeti yikubye gatatu. Yarangiza firiti waryaga yikirayi kimukarya noho ibirayi icumi. Ariko none irakeneyeho gake. Irakeneye, ariko atari ukugabanya ubunini, ahubwo ari ugukomeza imitsi no kwirambura, gukomeza amagufa no gusohora ibyuya n'amasukari. Umubyibuho udakomoka ku cyo bita ihererekanya murage uravurwa. Ariko dukwiriye no kubaho tunazi ngo mbese ni ryari barwana n'umubyibuho. Umuntu afite icyo bita feruje, aho udasobwa kurenga ni ibiro 82. Igihe cyose ubonye ubirenze, uba ugomba kumenya neza ko ari nk'imodoka ivuye mu muhanda. Iyo ivuye mu muhanda rero ntibavuga ngo nicyo biba birangiye. Niyo